Umugani impyisi n'imbwa. Impyisi yarihoreye ibwira imbwa iti uraze twuzure tunywane. Imbwa irabyemera biranywana bikajya bitumirana. Umunsi umwe binywa amayoga kwa mpyisi, ngo buke binywa amayoga kwa mbwa. Imbwa ibwira ya mpyisi iti umunsi napfuye uzampambe, ariko uzampambe iwanjye, nanjye nupfa nzaguhamba iwawe. Umunsi umwe ya mbwa ibwira umugore wayo iti ubu ngiye kwihwereza, muze gutuma kwa mpyisi muyibeshye ko napfuye. Nimpambira mwicecekere ntimugire icyo muvuga muyireke. Batuma kuri ya mpyisi barayibeshya bati umunywanyi wawe yapfuye. Ikibyumva iraza maze ihageze yenda igishirira mu ziko irayotsa iti urapfupfuye ugende, iby'inshuti biragora. Hanyuma iti ndajya kuyihamba iwanjye. Baranga bati uribuka ko itarapfa yari yarakubwiye ko utazayihamba ahandi? Ya mpyisi iriyumvira. Bigeze aho iturumbukana ya mbwa, igeze aho batayirora igenda iyikubita ku mabuye no ku biti. Yishwaratura iti urapfupfuye. Iraruha igera imuhira, isiga ya mbwa ku muryango, yinjira mu nzu ibwira umugore wayo iti mpa imbugita wa mugore we. Imbwa irahaguruka iriruka. Igeze ku irembo ibwira ya mpyisi iti mbonye urukundo umfitiye shahu we, ibyacu birarangiye ntituzongera kubana ukundi, nta kunywana n'impyisi koko. Impyisi isigara yumiwe yakozwe n'ikimwaro, maze urukundo rushiriraho. Imbwa nayo iragenda ntiyongera gucudika n'impyisi. Nuko urwangano rw'imbwa n'impyisi rukomera rutyo, bangana urunuka kugeza n'ubu. Umukunzi w'impyisi niwe irya mbere, ushaka urupfu asoma impyisi. Sinjye wahera hahera umugani w'impyisi n'imbwa.